amazimisi imivi imiyagi gute iguhuha umuvu waragutembanye imvura yarakunyagiye ariko ndagira ngo nkwibutse ngo urufatiro rw'Imana ruracyahagaze haleluya nubwo hari bifu nubwo hari umuyaga muri rigera ririmbye ngo nubwo umuyaga ufite imbaraga ariko twegereye haleluya ku nkombe kubw'iyo mpamvu urufatiro rw'Imana ruracyahagaze haleluya rwanditseho ngo uwiteka z'abantu be sifa kwa Bwana haleluya kubw'ibyo niba ushaka kuguma kuri Yesu ukagira ibyiringiro bitagukoza isoni ukagira ibyiringiro bidatembanwa n'umuyaga bidatembanwa n'umuvu bidatembanwa n'imvura y'amahindu ugomba kwinjira mu mugambi kubera ko kwizera Yesu bihindukira umuntu imbaraga zimuhishurira ku mutima urimo gukiranirwa ibyo ibyo akiranirwa atabyitaye atiyitayeho nta soni nta kaga nta bindi abona inzira rimwe n'ukwatura kari umunyabyaha muririmbye aririmbye neza aravuga ngo kwihana si ubuhanga cyangwa guca mu bwenge keretse kwanamiza kuri umunyabyaha ukabwira abantu kuri umunyabyaha ukabwira abantu gukiranirwa kwawe kubw'iyo mpamvu abizeye Yesu bose bagiye barangwa no kwatura ibyaha niko byagenze Yesu ageze kwa Zakayo ageze kwa Zakayo Zakayo amwitegereje abonye Yesu amwumvise nta bindi yakoze yaravuze ati noneho rero ubu mumbona nubwo nari nkomeye nubwo nari ndukondi ariko ubu mumbona ndi umujura kubera ibyo nimuhamagare rubanda abantu bose nasahuye abantu bose nibye buri wese ndamurihinga ubwenye iryo jambo ntirizanwa n'inyama n'amaraso rizanwa no kwizera Yesu manyuma turabaramukije itorero ry'Imana Yesu nashimwe dufite intashyo za bene data bo hirya no hino aho twashoboye guterana mu minsi ishize nazo turazibahaye muzakire mu izina rya Yesu ndagira ngo dusome ibyanditswe mu gitabo mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo turasoma mu bice byaho bibiri n'umurongo wa 19 abahageze aravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditseho iki kimenyetso ngo uwiteka azabe kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye Imana nishimwe turagira ngo twibukiranye ku ijambo ry'Imana rivuga urufatiro rw'ubukirisitu nk'uko tumaze gusoma mu byanditswe byera iri jambo riravanga urufatiro rw'Imana ruracyariho Pawulo aryandika yarari mu kaga yarari mu nzu y'imbohe umunyororo we yafunzwe i Roma wa kabiri kandi wari uremereye kuruta uwa mbere aho yari yageze ku rwego atekereza ko cyaba ari igihe cye cyo kurangiza urugendo rwa hano mu isi ariko nubwo yari mu ako kaga n'abitorero bari mu kaga matorero y'icyo gihe harimo ingorane kuko uru rwandiko yarwanditse mu iherezo ry'ubutegetsi bw'umwami Nero wagiriye nabi abitorero arwandikira Timoteyo uwo yari yarasize mu murimo w'Imana nk'umushumba w'itorero ryo mu Efeso muri iryo torero
bari baragize amakuba menshi batewe n'ubuyobozi bwariho icyo gihe bwarwanyaga ijambo ry'ubutumwa bwiza bwarwanyaga ijambo ry'uko wizeye Yesu wese yabaga umugabo wo guhamya ko Yesu yapfuye akazuka kandi iryo jambo ntiryari rikenewe kuvuga ko hari uwapfuye akazuka kuvuga ko hari uwundi mwami cyari ikibazo cyateye abakristo mu kinyejana cya mbere guhohoterwa no kugirirwa nabi uburyo bwinshi muri iryo torero ryo mu Efeso igitero kivuye inyuma yaryo cy'akarengane gashingiye ku byo bizera kuri Kristo byari ikibazo kinini ku bakristo barahungabana abandi barateshuka barayoba baragwa icyatero cya kabiri cyari mu itorero imbere bamwe muri bene data barahinyuka binjira mu myizerere y'ibinyoma batangira bigisha inyigisho zipfuye abitorero barahungabana kuko zari inyigisho zinyeganyeza urufatiro ry'ibyo twizera bahakanaga umuzuko w'abapfuye bagahinyura ubumana bwa Kristo izo nyigisho zabo zatumye benshi mu bakristo banyeganyega barahungabana bajya mu ruzerero bibaza ari ibiki kandi bari barizeye ko Yesu wapfuye akazuka azagaruka akazura n'abasinziriye muri Kristo Yesu bagahindurwa n'abazabakiriho bakabona ubugingo buhoraho inyigisho rero zinjiye zihakana ubumana bwa Kristo zihakana umuzuko w'abapfuye abakristo baranyeganyega babona ibyiringirwa byabo bimeze nk'ibikurwaho ariko Pawulo aza kumenya ayo makuru ko bene data benshi bayobye baragwa babitewe n'ibintu bibiri icya mbere ni icyo cyo gukubitwa no kurenganywa no guhohoterwa uburyo bunyuranye kandi abandi baricwaga icya kabiri cyari izo nyigisho z'urucantege zemeza abantu ko Yesu atakigarutse kuko atapfuye ibyo byose rero birabahungabanya Pawulo nibwo yanditse yandukira Timoteyo nk'umwungeri w'ishengero yandukira abarokore ngo babibwirane babimenye arabandi cyabwira ngo nyamara nubwo muri mu karengane nubwo muri mu makuba menshi nyamara nubwo mugowe nyamara nubwo hari abigisha b'ibinyoma barimo bavuga ukundi ijambo ry'Imana ntimunyeganyege ntimuyobe ntimugwe urufatiro rw'Imana ruracyariho haleluya rwanditseho iri jambo Uwiteka za abantu be biravuga ngo kandi umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka nave mu bidatunganye sifa kwa Bwana nimuhe Imana icyubahiro kuko urufatiro ni Kristo ruracyariho ntirukurwaho n'ibihe ntirukurwaho n'akarengane ntirukurwaho n'ubukene ntirukurwaho kuko Kristo Yesu ni urufatiro rw'uburokore bw'abatambutse n'abanone n'abigihe kizaza Yesu niwe rufatiro rw'itorero Yesu niwe rufatiro rw'abarokore cina na Bwana rinuriwe haleluya uru rufatiro rero rushingiye ku kwizera urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe kandi umuntu wese wizeye iri jambo akizera ko Yesu yapfuye mu cyimbo cye akizera ko yazutse amuzukiye uwo nguwo imbaraga z'uko kwizera iryo jambo zikora mu mutima we zikamubyarira kwihana niyo mpamvu mwumva ngo ibyanditswe bavuga ngo nuko abizeye bose barabatizwa babaga bamaze no kwatura ibyaha bakoze kubera ko kwizera Yesu bihindukira umuntu imbaraga zimuhishurira ku mutima urimo gukiranirwa ibyo ibyo akiranirwa atabyitaye atiyitayeho nta soni nta kaga nta bindi abona inzira rimwe n'ukwatura kari umunyabyaha muririmbye aririmbye neza aravuga ngo kwihana si ubuhanga
cyangwa guca mu bwenge keretse kwanamiza kuri umunyabyaha ukabwira abantu kuri umunyabyaha ukabwira abantu gukiranirwa kwawe kubw'iyo mpamvu abizeye Yesu bose bagiye barangwa no kwatura ibyaha niko byagenze Yesu ageze kwa Zakayo ageze kwa Zakayo Zakayo amwitegereje abonye Yesu amwumvise nta bindi yakoze yaravuze ati noneho rero ubu mumbona nubwo nari nkomeye nubwo nari ndukondi ariko ubu mumbona ndi umujura kubera ibyo nimuhamagare rubanda abantu bose nasahuye abantu bose nibye buri wese ndamurihinga ubwenye iryo jambo ntirizanwa n'inyama n'amaraso rizanwa no kwizera Yesu manyuma uko kwizera Yesu bihesha umuntu kumurikirwa umucyo w'Imana ukaza mu bugingo ukamenya gukiranirwa kwawe wari umuhanga mu kwihisha mu byaha wari uzi kunywa inzoga cyane kurusha abandi mu rwihererano wari uzi gusambana ugasambaniraho abantu batakubona ugasambana ku buryo bitamenyekana ijambo ry'ubutumwa bwiza iyo rikugezeho rikumurikira mu mutima ukamenya gukiranirwa kwawe utiyitayeho nta by'isoni ugiyemo ukatura ukabwira abantu ngo ndi umusambanyi ukabwira abantu ngo ndi umunyabyaha niko byagendeye umusamariyakazi amaze guhura na Yesu nawe yafashwe n'imbaraga z'ubumana amurikirwa ubusambanyi bwe abanza abwira Yesu ati ubundi njye ngira abagabo batanu itegeko rya hari umwe ariko yagiraga batanu Yesu arabwira ngo nuko rero genda ubwira abantu uyu mugore ajya mu murwa yamamaza ibya Yesu kandi agenda yatura areka abagabo b'abandi abagore bo mu iyo karitsiye basubizwa abagabo babo kuko uyu mugore yizeye Yesu urufatiro ruracyahari urufatiro ni Kristo Yesu nta rundi rwashyizweho niwe wenyine umuntu wese wubatse kuri Yesu akizera urupfu rwe akizera kuzuka kwe uwo nguwo ajya yiringira ajya akomera no mu gihe kigoye arakomera uru rufatiro rwitwa Yesu uyu Yesu wazutse mu bapfuye uyu nguyu tumwemeye atumurikira mu mutima uyu niwe watumye ku munsi wa Pentekote uko abaririmbyi baririmbaga umunsi wa Pentekote usoye bavuze ijambo ry'Imana Petero ateruye ijambo ry'Imana yigishije ko Yesu yapfuye kandi yazutse aravuga ngo ni ukoze ibimureba uyu Yesu yamurikiye abari mu icyo giterane bavugira icyarimwe batabisezeranye buri muntu wese mu rwe ruhande n'undi mu rwe bavugira icyarimwe bati none tugire dute Petero arabwira ati nuko rero umuntu wese ku giti cye niyihane iyi ngabire n'abazayihabwa sifa kwa Bwana kwihana si ubuhanga cyangwa guca mu bwenge keretse kwanamiza kuri umunyabyaha izina ry'Uwiteka rihimbazwe twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi urwo rufatiro ruravuga ngo mu isezerano rya kera ijambo ryose ryaganishaga ko hazaboneka umucunguzi w'abari mu isi nicyo gituma Yesaya yerekwa yaravuze ngo nuko duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye azitwa umujyanama igitangaza Imana ikomeye data wa twese aramuvuga ibigwi umucyo ubuviriye amahanga ahari hacuze umwijima hacura umucyo umutima wose utarizera Yesu umutima wose utaremera urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe uwo mutima uri mu mwijima ariko iyo ubonetsemo iyo haserutse umucyo uramurika abantu bakava mu bubata iyo gituma umwami Yesu ubwe yaravuze mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo ibice birindwi umurongo waho wa 24 yavuze ku nyubako yubatse ku rutare havuga ngo umuntu wese wumva ijambo ry'Imana akarikomeza mu yandi magambo umuntu wese wumva ibyanditswe akabishyira mu bikorwa uwazahwana n'umuntu
w'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare umuyaga warahushe umuvura imivira temba imvura iragwa imiyaga irahuha imivira temba byose byikubita kuri iyo nzu ariko kuko yubatse ku rutare iyo nzu ntiyagwa iyo mivira genda iratemba imiyaga irahuha imvura iragwa nyinshi yikubita ku nzu yubatse ku musenyi iyo ziragwa cyo gituma muririmbye aririmbye aravuga ngo nikomeze kurutare nahahandi no musenyi nahahandi no musenyi tunganywa tunganywa na maraso ye nayo mase sera noye naho napfu shibyo mfite niwe Musa niringiye nikomeze kurutare naho ahandi no musenyi naho ahandi no mu mazi cyo gihe mazi cyo gihe Hazazira, hazansange, mwite. Nambaye gu, chiranuka, ntanengenza, banjifite. Nikomeze, kurutare, nawahandi, numusenyi. Nawahandi nomu wikomeze kurutare nawahandi nomu senyi nawahandi nomu imvura iragwa imivira temba umuyaga urahuha byose byikubita kuri iyo nzu iyo nzu ntiyagwa sifa kwa Bwana kuko yubatse ku rutare rero umaze iminsi imiyaga iguhuha umuvu waragutembanye imvura yarakunyagiye ariko ndagira ngo nkwibutse ngo urufatiro rw'Imana ruracyahagaze haleluya nubwo hari imbifu nubwo hari umuyaga muri nijyara ririmbye ngo nubwo umuyaga ufite imbaraga ariko twegereye haleluya ku nkombe kubw'iyo mpamvu urufatiro rw'Imana ruracyahagaze haleluya rwanditseho ngo uwiteka z'abantu be sifa kwa Bwana haleluya kubw'ibyo niba ushaka kuguma kuri Yesu ukagira ibyiringiro bitagukoza isoni ukagira ibyiringiro bidatembanwa n'umuyaga bidatembanwa n'umuvu bidatembanwa n'imvura y'amahindu ugomba kwinjira mu mugambi wo gusoma ibyanditswe byera no kubitegera amatwi Yakobo arandika aravuga ngo ariko si ugupfa kumva iryo jambo gusa ahubwo ni ugukora iby'iryo jambo bene data ba Kristo ijambo ry'Imana Yesu yavuze kuryumva agakora iby'iryo jambo aba ari umurokore wubatse ku rutare ntabwo agushwa ntagushwa na corona ntagushwa na guma mu rugo ntagushwa nuko yashonje ntagushwa nuko imirimo ikuweho ntagushwa nuko imishahara ikuweho ntagushwa uwo nguwo haleluya ibyanditswe biravuga ngo ameze nk'igiti cyatewe hafi y'uruzi ibibabi byacu ntibyumva haleluya imbaraga z'Imana muri Kristo Yesu ziba ziri muri uwo muntu niyo mpamvu Paulo yanditse yandikira itorero araribwira ngo ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana bifite umumaro uwa mbere wo kwigisha umuntu wakijijwe
akiga yigishijwe n'ibyanditswe akamenya ibyo atajyaga amenya agasobanukirwa ibyo atasobanukirwa mu mbaraga z'umwuka wera agasobanukirwa ibyo atamenyaga mu gakiza agasobanukirwa uko umuntu yirinda agasobanukirwa uko umuntu asenga agasobanukirwa ibyanditswe byera bifite umumaro wa mbere wo kwigisha umuntu icya kabiri ibyanditswe byera bifite umumaro wo kwemeza umuntu ibyaha bye nta muntu wakwemeza umuntu niyabikubwiye muratongana niyabikubwiye urazimura ariko umwuka wera mu ijambo ry'Imana ajya yemeza abandi ibyaha na bya bindi bya kananduku bya bindi bitavugwa uraza ukatura ukanamiza imbaraga z'Imana zikakuzaho ibyanditswe byera byometswe n'Imana bifite umumaro kwemeza umuntu ibyaha bye icya gatatu ibyanditswe byera bifite umumaro kugutunganya bikakwanganya hamahage hari ibintu biba muri kamere muntu ukagenda wumva uri umunyamujinya ukagenda wumva ujya urakazwa n'ubusa ukagenda wumva ariko iyo usomye ibyanditswe iyo utega amatwi ibyanditswe ubwabyo bifite ubushobozi bifite imbaraga zo kugutunganya rwose ukaba umwere mu ngeso zawe zose ibyanditswe byera kandi bifite umumaro wo kuguhanira gukiranuka mu yandi magambo ntushobora kwifatanya n'ababi kuko ibyanditswe biguhanira gukiranuka bigushyira mu cyiciro cy'abera mu cyiciro cy'abatagatifu nibwo ujya kuryama warota ukabona ijuru rikinguka ukabona abamarayika bamanuka abandi bazamuka ukumva indirimbo z'abera haleluya kubw'iyo mpamvu bene data muhaye munyeganyega munyeganyezwa n'umuyaga munyeganyezwa n'imvura murimo muranyeganyezwa n'imivu ibibahiga ibibatembeza ibibashaka ni byinshi ariko nukomere mwe mu Kristo guma muri Kristo Yesu ntuyobe urufatiro rw'Imana ruracyariho sifa kwa Bwana ibyanditswe byera bigira umumaro kugira ngo bitunganye umuntu w'Imana abashitse ageze ku kigero gikwiriye bene data ba Kristo iri torero Imana yaduhamagariyemo rya DPR mwivuka ryaryo ryaje rivuga ijambo ry'ubutumwa bwiza ubwo butumwa bwiza bwakuye abantu mu nzoga baranywaga bagasinda bumvishira ijambo rirababohora bareka ubusinzi ubwa kabiri abantu b'abanyarwanda mu miterere yabo nk'abandi bose bo mu isi bakoraga icyaha cy'ubusambanyi kandi bakacyishimira umugabo yashobora kugira abagore benshi kandi hano ku gasozi umugore n'ahandi kandi bakumva n'ibyo bakabona kari amaboko ariko ijambo ry'ubutumwa bwiza rigeze mu banyarwanda haleluya abantu bizera Yesu bihana ibyaha umuntu wese agira umugore we izina ry'Uwiteka nirishimwe abanyarwanda barabyarwa baravuka bavuka ubwa kabiri barakizwa barahinduka baba ibyaremwe bishya hanyuma y'ibyo intambara zo mu Bukristo ziratangira ibikurwanya ngo zibukukuremo birari ibiguhuha birahari ibyuzu uhagazemo none ubu tuvuga birahari ariko niwizere Yesu niwe rufatiro niwe shingiro ry'uburokore niwe shingiro ry'itorero uwo nguwo kandi ahabereye umugabo nyamugabo uwo ntasaza uwo ntananirwa uwo ntacogora izina rye yitwa Yesu umwubatseho wese umwiringiye wese niyo yaca mu mazi ntazamutembana niyo yaca mu muriro ntacyo uzamutwara urufatiro rw'Imana ruracyariho rwanditseho ngo Uwiteka aza abantu be sifa kwa Bwana ijambo ry'Imana niryo rihesha umuntu kuguma ku rufatiro rwitwa Yesu umwana w'intama w'Imana haleluya uru rufatiro rufitanye isano rya hafi n'urufatiro rw'amasengesho kugira ngo ugume muri Kristo neza nusome ijambo ry'Imana uryumve n'uryumve ushyire mu bikorwa iryo rikubwiye
ugomba gutera intambwe yo kuba mu masengesho yo gusenga ubudasiba. Iyi ni intambwe umwami Yesu yashyizeho imbaraga nyinshi akiri mu isi. Yesu yakoze umurimo w'imirimo n'ibitangaza, ariko biravuga ngo akamara igihe gihagije mu gusenga. Mwene data, nubwo ubona wacitse intege, nubwo ubona bimeze nk'ibikunaniye, nubwo ubona ko ugeze ku rwego uvuga ngo n'Imana nayo irabibona nta kundi nabigenza, kuracyahari. Uko wabigenza kuracyahari. Injira amasengesho, sifa kwa Bwana. Injira amasengesho kandi y'uburyo bwose. Yesu yabaga mu mwanya wo gusenga kugira ngo akomeze agire imbaraga. Yewe n'igihe bamwica, ijoro bamugambaniragamo, bamufata, bamujyana, bamugirira inabi nyinshi, yari ayavuyemo noneho yigikorwaho. Yasengaga amasengesho na kare, ariko aya masengesho yasenze ku mugoroba wo kurangiza umurimo we. Yabaye amasengesho aremereye, yari ayasenze, abigishwa baramuhana, yabajyanye ngo bafatanye, barasinzira, arayasenga, icyuya kiraza, arayasenga, abira ibyuya by'amaraso. Bivuze iki? Bivuga ngo urupfu rwa Yesu, haleluya, rwari urupfu ruri mu ibibazo byawe byose, biri mu ibyaha byawe n'amakuba yawe. Ibyo byose Yesu yabibambanwe ku giti, hanyuma y'ibyo yarazutse mu bapfuye. Ni ukuvuga ngo iyo wizeye Yesu ukemera ibyaha byawe, ubupfanye na Kristo mu buryo bw'umwuka, ukazukana nawe. Niyo mpamvu abamwizeye twese dufite ubugingo buhoraho, kandi nidukomeza kwiringira tuzanesha. Ndakurarika ngo ugume mu masengesho, nawe utayaba muyinjire. Nibyo biri bugutabare. Niyo ntwaro Yesu yasize ngo abizeye ijambo rye bakomeze no gusenga bategereza ko azagaruka. Umubyeyi umwe yarashatse mu byanditswe, mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice bibiri, arashaka uwo mukobwa, arashaka arashingirwa. Hanyuma imyaka irindwi irangiye arapfakara, mugabo arapfa. Umuntu yavuga ko yapfuye akiri mutoya. Muri ubwo bupfakazi bwe akaba yari yarigishijwe ijambo ry'Imana, amenya yuko urufatiro ari Kristo, kandi ko muri urwo rufatiro abantu bagomba kuba mu masengesho. Mu Giswahili banavuga ngo akadumu kw'amahombi, aguma mu mwanya w'amasengesho. Ngo aragenda abwira abakuru b'urusengero, abasaba ahantu ho kujya asengera. Buriya abantu bajya bihererana n'Imana, ariko kugira ngo ujye mu bihuru ujye hehe, wakegera abungeri. Urusengero ni runini, bakaguha ahantu utaramira n'Imana, bakaguha ahantu uvuganira nayo. Uyu mubyeyi amara indi myaka 84 ahora mu nzu y'Imana buri munsi asenga ubudasiba. Mu gusenga rero bene data, harimo imbaraga zihindura umuntu akaguma kuri Yesu, zihindura umuntu akaguma ku rufatiro. Ndakurarika, ngwingingira gusoma ibyanditswe, gusenga ubudasiba, ukaguma mu rufatiro rw'Imana. Kubera ibyo, umusaruro wabyo nuwuhe? Nuko nuhura n'umuyaga nk'uwurimo none, uzakomezwa n'ijambo ry'Imana, uzubakirwa mu masengesho. Rero nubwo wari ugize ngo biracitse, ubutumwa nahawe burakubwira ngo ntaho biracika bijya, nta cyabaye, urufatiro rurahari. Ni Kristo Yesu. Ntucikane, ntucike intege. Yesu ni umwami, ashobora byose, n'ibyawe birimo. Reka turangize nkubwira ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze. Haleluya. Mu makuba menshi urufatiro rurahari, mu bukene bw'igikorwaho urufatiro rurahari, akaruru kakuvugaho urufatiro rurahari. Hari ubwo umuntu agera mu bindu, umuyaga ugahuha, imivu igatemba ku buzima bwe, ukabona isi irarangiye, ariko ntahijya, ntaho binajya. Urufatiro ni Yesu.
naramubonye ni ujutabara naramubonye abantu y'umuyaga wahusha abantu bakuvaho y'umuyaga wahusha barakuvuga iyo muvu watembye uza gutemba ntacyo kukurengera kiba gihari ariko urufatiro rwitwa Yesu Yesu ntajya duhunga Yesu ntajya duhana Yesu ntadutererana urufatiro rw'Imana ruracyariho rwanditseho ngo Uwiteka azi abantu be arakuzi rero hanyuma y'ibyo uvuga izina ry'Uwiteka nave mu bidatunganye ubundi Yesu agutabare ubundi Yesu akurwanire va mu bidatunganye ubika umutwe wawe dusenge ibya Yesu ntibishira Yesu nagaruka natinda kugaruka tuzavuga ibindi kuko Yesu afite ibyo kuvugwaho byinshi mwanditse yaravuze ngo biraruhije gusobanura ariko Yesu ni umwami niwe rufatiro abakristo twubatseho itorero ryubatseho kandi ariho azahoraho yaranesheje azahoranesha yaratabaye azahora atabara ubugingo bwawe buracyari buzima utegereze Yesu ntunyeganyege ntuhugabane imivudu igutembane umuyaga ntuguhuhe imvura ntikunyagire gucikane Yesu n'urufatiro rwubatse ruzima n'urutare izina ry'Uwiteka nirishimwe amen ubika umutwe wawe ngusengere nuri hirya no hino ku isi wanyumvise numenye iri jambo ry'ubutumwa bw'uyu munsi urufatiro rw'Imana rurahari urwo rufatiro ni Yesu ntaneshwa ntazigera neshwa yaranesheje azahoranesha amen ubika umutwe dusengere kandi ingingi umwungeri igire hino adufashe gusenga ubika umutwe wawe nuri kunyumva uri iwawe mu nzu uri kuburira aho uri hose ubika umutwe wawe dusenge Imana ndagira ngo umuntu wamurikiwe n'iri jambo umuyaga wahushe mu iki gihe umuvu watembanye imvura yanyagiye agateshuka akajya ku ruhande akava mu musingi w'izina rya Yesu akajya ukubiri na Yesu rambura ikiganza hubitse umutwe wawe ngusengere Imana umwongera gusengere imbaraga z'Imana zikuzeho sifa kwa Bwana rambura ikiganza urakoze cyane rambura ikiganza hari imivu yaragutembanye Yesu yarayibonye niyo mpamvu yavuze ijambo mwebwe mwarambuye ibiganza twihuse muhaguruke tubasengere imbaraga z'Imana zibazeho nawe uri kunyumva uri iwawe pfukamaho ngaho tugusengere mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zikuzeho abarambuye ibiganza mugahaguruka imbere y'Imana mwigire hino mupfukame imbere y'abakuru babasengere babarambitse ibiganza byerejwe umurimo imbaraga z'Imana zibazeho imyaka yanyu isigaye busuhuke muzayimare munesha kuko muri ku rufatiro muze hano imbere abahagurutse mwime mwamurikiwe n'ijambo nimuze abadiyakoni badufashe ku buryo mupfukama mu buryo bwiza Imana ibahezagire imbaraga z'Imana zibazeho uhereye none wasindaga ntazongere gusinda wibaga ntazongere kwiba wice ntazongere kwica mureke ibyaha ubwami bw'Imana buri hafi oh haleluya nkunda kumva makuru uri kura atagera ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umusumbe nzawinjiramo haleluya nuzuye ibyishimo haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umusumbe nzawe reka umwungera abasengere mwagize neza kumvira ijwi ry'Imana mugize neza gushyira mu bikorwa iri jambo mumenye iri jambo Yesu niwe rufatiro rw'uburokore Yesu niwe musingi w'itorero kandi ari hafi kugaruka acyura abakijijwe neza torero ry'Imana namwe muhamagarwa none mumenye ngo Yesu uwo yahamagaye aramumurikira
akamwemeza akatura akamubabarira amaraso ya Yesu akamweza gusenga kw'abakuru kukaguhe imbaraga mwongere sengera ababantu abari hano n'abari hirya aho tutareba munga wabariki amen reka dusengere ababantu bapfukamye imbere y'Imana baje gusaba Imana imbabazi ijambo rirabanziriza ririya twasomye ngo urufatiro ruracyahagaze uwitwa Humenayo na Fileto ngo bari barubitse kwizera kw'abantu benshi uyu munsi wa none hashobora kuba hari ibintu byubitse kwizera kwawe ndiyo ukaba utagifite kwizera usigaye ugendana izina ry'ubukristo kandi warasubiye inyuma kwizera kwawe kwarasenyutse ni byiza ko usaba Imana imbabazi ibyasenye kwizera kwawe Imana ikabikuraho mu izina rya Yesu. Tugiye gusengera abantu bashaka kwakira Yesu n'umukiza. Ariko turasengera n'abantu basubiye inyuma. Wahuye n'ibintu byubika kwizera kwawe, bisenya kwizera kwawe, nyamara urufatiro ruracyahagaze. Yesu ntabwo ajya hinduka. Isi irahinduka, abantu barahinduka, ariko Yesu ntabwo ajya hinduka. Kandi abamwizera bose ntabwo bazakorwa n'isoni. Ntabwo bazakorwa n'isoni. Yesu n'urufatiro ruzima. Ibindi ntabwo ari urufatiro kugeza muri uyu mwanya turagusaba kuza hano imbere niba wumva kwizera kwawe hari ibintu byakubitse ngwino hano imbere tugusengere mu izina rya Yesu wasubiye inyuma waracogoye wacitse intege kwizera kwawe kwarasenyutse tebuka vuba hano imbere tugusengere Imana isenye imbaraga z'abahume nayo n'abafileto barimo basenya kwizera kwawe Ibyo bintu Imana ibisenye mu izina rya Yesu ahubwo ikwakire wishyira Imana abangabishyira Imana ngwino wishyira Imana niko Paul yandikiye Timoteo ngo wishyira Imana nawe ngwino wihe Imana reka dusenge Data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo turaguhimbaje kubera ko uri Imana idahinduka abantu bashobora guhinduka ibihe bishobora guhinduka Ariko wowe uhora urokwizerwa ntabwo ujye uhinduka izina ryawe nirishimwe Haleluya Humenayo na Fileto bubitse kwizera kw'abantu benshi Natwe hano muri iteraniro birashoboka yuko hari abantu bahuye n'ibintu byubitse kwizera kwabo Uyu munsi wa none bakaba barasubiye inyuma Dusengye basubiye inyuma muri iteraniro rya Yesu. Dusengye basubiye inyuma bafukamye imbere yawe. Wongere ubagaruye ku rufatiro. Wongere baze ku rufatiro. Ariko Yesu. Nta rundi rufatiro ruhari. Abantu bashobora gufatira ibintu runaka bakabigira urufatiro. Abantu bafata amafaranga bakagira urufatiro akazi kabo abana babo abagore babo n'ibindi bintu babigira urufatiro ariko ntabwo bihoraho wowe Yesu Kristo urufatiro ruhoraho rutamwaza rudakoze isoni turasenze kugira ngo batarakwakira bari hano Yesu wishimeho abakwizera kwabo kwacogoye bagasubira inyuma bagakora ibyangwa n'amaso yawe amaraso yawe Yesu abahumane abahore abeze mwuka wera abayobore abafikiri wapate kubatirika abigishe iby'inzira zawe oh haleluya haleluya bahume nayo n'abafileto bubika kwizera kugoka bwawe n'izina rya Yesu Sirimo ziyobyabe ducyasha imbaraga zo n'izina rya Yesu Kristo imbaraga zicogoza bera n'izina rya imbaraga zubika kwizera ku bwoko bwawe imbaraga zisubiza abantu inyuma imbaraga zicogoza turazirukanye turazirukanye imbaraga zicogoza abapastori turazirukanye imbaraga zicogoza abashumba turazirukanye imbaraga zicogoza abaririmbyi turazirukanye Imbaraga zicogoza impfubyi zicogoza abapfakazi imbaraga zicogoza abakristo turazirukanye izina rya Kristo izina rya Yesu turazicogoje tuzicinye intege izina rya Yesu muri bwa butware wahaye itorero turazirukanye izina rya Yesu izina rya Yesu Bwana ribarikiwe
turakwihaye mana haleluya turagushimye tuguhaye n'ibyacu byose kugira ngo turindire umutekano uduhimbaraga zikomeza urugendo uduhimbaraga zikwizera uduhimbaraga zikugumaho nuko Yobu yavuze ngo nkomeje kwizera kwanje ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo yego uduhereza imbaraga mana asante baba Mana turagushimye kubyukoze mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu. Amen. Hallelujah. Reka babavugishe gatoya bari abamaka babavugishe gatoya babavugishe gato mu tamugaruka. Reka twinginge abantu barwaye n'abarwashe nimuhaguruke. Iri zina rya Yesu twararibonye. Ryirukanye abadayimoni mu mugore wajyaga ba mu marimbi. Mu bituro nimo yabaga yitwaga Maria yiwabo mu mudugudu wabo witwaga Magdalena uwo Maria wi Magdalena yarwaraga abadayimoni amarejio yabo ahuye na Yesu abazimu barahunga sifa kwa Bwana ntituvuge ibya kera natwe ubwacu twabonye gukora kw'Imana Abadayimoni twarabirukanye baragenda indwara turazisengera ziragenda ubimuga turabisengera birahaguruka uyu munsi Imana iragira ngo igukorere igitangaza mu izina ryayo rikomeye irashaka kugutabara ibitotsi umaze iminsi ubura uyu munsi urabibona uburibwe urwaye imyaka myinshi Birabaye igitangaza kiraremwe rambura ikiganza ubwira Imana ngo ndi hano uyibwira uburwayi bwawe natwe tugiye gusenga imbaraga z'Imana zirakora igitangaza mu buzima bwawe mana yacu aba bose bahagaze hano bararwaye rwose ibyo urabizi hari nabo basize ku mahopitali hari nabandi bari mu ngo Abo bose bari mu gihugu no hanze yacyo tubazanye mu ngobyi y'amasengesho duhagurutse mu izina ryawe izina ryanesheje isi izina ryirukanye abazimu turabibona izina ryahagurukije ibimuga turabibona izina ryahinduye amateka y'abantu izina ryavuye imitwe idakira izina ryakijije imigongo yananiranye izina ryunza amagufa izina ryera Nizina rya Yesu daimoni wateye uyu mubyeyi akarwara indwara yo kuva mwizina rya Yesu ndayihagaritse mwizina rya Yesu duhagaritse ubu burwayi bwo kuva mana nyiringabo nubikore kuko usanzwe ukora nibi biruta duhagaritse abadayimoni bateye uyu mugabo kutuva neza Muzibure mwizina rya Yesu azibukira imbere yawe yogere yumve kuko ari utanga amagara mazima dusenge abarwaye imitwe dusenge abarwaye umugongo dusenge abarwaye mu magufwa dusenge abarwaye indwara zose mwizina rya Yesu daimoni uburibwe sohoka daimoni ubumuga sohoka daimoni ubuze uburyo sohoka Daimoni ubumuga n'ubusembwa tugutwitse mu izina rya Yesu soka mana turagushimiye kuri umukiza w'ibyaha ugakiza n'indwara tubigusabye twizeye mu izina rya Yesu amen